muraho neza bakunze guteka abakunzi ba Claire Mbabazi, nizere ko umeze neza, nizere ko muri amahoro. Bahe ikaze mu kiganiro cyo guteka uyu munsi. Ujye guteka ibyo kurya nkunda cyane, mana yanjye, ari n'ibyo kurya tudakunda kurya cyane kandi bihari tubyeza byoroshye kubona, gusa ubunebwe no kumva ko ah nago numva nshaka kubikora kwa, kandi wabona ahantu babitetse ukavuga ati wow, uyu munsi ngiye kubatekera igihembe. Igihembe umuntu akirya rimwe mu myaka runaka, naho ari ubunebwe bwo gutonora ibishyimbo simbizi ukuntu igihembe gitekwa. Ni ibintu byoroshye ariko abantu benshi ubona rwose izi generasiyo bano bana baravuga ngo igihembe ni iki, aho kuvuga ngo ni amahembe y'inka cyangwa ni amahembe y'ikindi kintu gitandukanye. Ariko rero mujye mureka n'abana barye ku byo kurya gakondo, ubona ari byiza. Tujye guteka igihembe, nubwo narangize kubatakira igihembe rimwe ariko cyari cyonyine gikaranze. Tujye guteka igihembe gikaranze ariko twongeremo intoryi. Iyo wongeyemo ushobora kongeramo intoryi, ushobora kongeramo dodo, hari nawe numva ngo ushobora kongeramo inyama. Sindabigerageza ariko uzabigerageza uzatubwire. Uyu munsi ngiye guteka igihembe kirimo intoryi, ndumva ari byo nshaka. Kirarya kukirisha ubugari, kirarya kukirisha umuceri, akawunga. Personally ngikunda n'ubugari, sinzi wowe icyo ukunda kurisha. Reka rero nkwereke ibyo tugiye gukoresha, ni ibintu byoroshye kandi nkwereke n'ukuntu wabigenza kugira ngo ukore igihembe cyawe kiryohe neza. Hari n'igihembe bakora mu bitonore, hari n'igihembe bakora mu bishyimbo byumye. Uyu munsi urakoresha ibishyimbo byumye. Uti wabigenza gute? Uko muranyihangana narabuze amashusho, nshobora gukoresha aya mashusho muri video nakoresheje ubushize ku batarabibonye. Ubundi ukuntu bigenda, ufata ibishyimbo bisanzwe byumye, niba wahisemo gukoresha ibishyimbo byumye ukabitumbika, yaba mu mazi ashyushye cyangwa se yakazuyaze, wamara kubitumbika ukabireka bikararamo cyangwa se bikajyamo nk'amasaha nk'uko bitundu kugeza nka nimugoroba hejuru y'amasaha atanu, bigatumbama bikabyimba nk'uko ubibona byabyimbye. Warangiza ukabitonora, ufata umwanya munini ushaka abantu bakagufasha ukabitonora, wamara kubitonora ukabishyira ku buziko, ku makara, ku mbabura se, kuri gaze se, ku nkwi, bituruka ku huteka hose birakunda. Warangiza byamara gushya akaba aribwo ujya gukaranga. Rero iyo stepu nabuze amashusho yayo, ubwo rero munyihangane, rero muvuga ngo amashusho yatambutse y'ubushize cyangwa no kubasobanura, ni ibintu byoroshye cyane bigaragara ukuntu bikorwa. Reka rero nkwereke ukuntu tugiye gutangira gukaranga. Dizo ko igihembe mfite ngiki kiratogosheje nyine, amashusho ya mbere ntayabuze. Izindi ni intoryi ngizi ndetse n'ibitunguru bibindi bukoreshe n'inyanya na sosi tomate. Ubundi tumaze dukaranga igihembe cyiza, tukaba turariye ubugari bwacu cyangwa se akawunga, kuko nshobora kurisha akawunga. Kuko ubushize narishije ubugari, ndaza kuza kurisha akawunga n'ukuntu bimeze. Twagiye rero tugiye guteka. Urabanza ugashyushya amazi akabira, ugafata ibishyimbo, biba byiza ifashe ibishyimbo binini, ugafata ibishyimbo ukabishyira muri ya mazi ukabirazamo, ukaza kubitonora mu gitondo. Ngiye ntabwo nari mfite rero ibishyimbo binini, nari mfite udushyimbo dutoya twa tundi bamenyereye ashyushya, niko batwita. Nubwo bigura akazi kanini kubitonora, ariko ntibyatuma njya kugura ibindi bishyimbo kugira ngo uze kuza kubitonora. Nabiraje mu mazi, dore itandukaniro. Ibi ni byo nafashe ashyira mu mazi, reba ukuntu byabaye binini byabyimbye. Noneho uko umuntu atonora reba ibishyimbo, umuntu agira gutya ugatonora. Ibishishwa ntabwo umuntu abikeneye, ngiza kuvanaho agashishwa. Ushobora gukoresha urwara, ni ibintu byoroshye gukora. Urabona ko biroroshye, biba byamaze gutumbama, aba ari amasegonda rwose kubikora, ntabwo biba bikomeye. Urabona nubwo byaba ari ubishyimbo bitoya, ntibizakubuze kurya igihembe ngo ni ukubera ko udafite ibishyimbo binini. Bya bishyimbo binini narya babyita gute? Ntibagiye n'amazina yabyo uko babyita. Ubwo rero urabona ko ntabwo bikomeye gukorwa. Ibishyimbo rero byose birangiye, urabona ko ni uko biba bimeze. Tumaze kubitonora, byaraye mu mazi, urabona ko ubu tugiye kubiteka. Icyo tugiye gukora noneho ni uko tugiye gutogosa ibishyimbo byacu. Ndacaniriye amazi, si ngombwa ngo abire, ushobora guhita ushyiramo direct.
fata bya bishyimbo byanjye shiremo nuko bireka bigashya bigashya bigahwana hahandi ubona rwose ko byahiye ubundi ibindi byose byo kubikaranga ko bitekwa byose turaza kuza kubigaruka hari uko ibishyimbo byacu byahiye ikumbi ya kobi wobiheruka ryari kera cyane hari n'umuntu wasanga atarana birya ntabwo urabirya niba utarabirya uzabigerageza uzabikunda cyane turangiza dushyiremo umunyu umunyu ubundi fundikire bishye bihwane ndagenda mbisura gahoro gahoro ngenda nongeramo amazi aho bikwiye kugeza igihe biraba byahiye byahwanye turagaruka tugiye kubikaranga no nkwereka ukuntu uzajya ukaranga igihembe cyawe kikaryoha ese ubundi wanyu mukita gute mumbwire ukuntu mukita kuko mbona bigenda bigira amazina atandukanye bitewe n'akarere cyangwa se agace so ibishyimbo byahiye none tujye kubikaranga intoryi rero ndazihata kubera ko sima nshakamo igishishwa niyo mpamvu nibi n'ibishyimbo umuntu aba yivanyeho igishishwa ntabwo intoryi nazishyiramo gutya n'igishishwa hari abahitamo kuzitogosanya n'ibishyimbo kuko akunda igihembe cyenda gushya bagahita batogoserezaho hejuru ukunda ibitogosheje niko wabigenza ariko nshaka kuzikaranga kuzikaranga ndazihata zose nkureho igishishwa indangiza nka te duto duto cyangwa se turinganiye mbone kujya gukaranga ibiri bukenerwe ni ibi intoryi zihase ibitunguru bibiri tungurusumu gloves enye inyanya kazana sosi tomate turashyiramo n'igice cya sosi tomate arayikenzi ni nziza intoryi rero kubera ko nashaka gukata binini nka te turimo ndarukatamo gatatu uko washaka n'uko wakata ntabwo ari ngombwa ngo nawe ukate ibizeru nk'uko nabikase si ngombwa rwose ariko udafite blender wanakata duto dutoya kwa kundi njya nkunda kubikora kuko sinjya mpata inyanya iyo njya ku blending inyanya shyiramo utuzi dukeya cyane arangiza ngapfundikira ajya ku blending ngizi inyanya namaze kublendinga ubu tugiye gukaranga nta bindi bintu byinshi turacana dukarange intoryi bisanzwe nk'uko wakaranga intoryi n'igitunguru n'inyanya bisanzwe si ibintu byoroshye dushyiremo intoryi tuzereke nyuma y'iminota nk'ibiri itatu tubone guhindura ubona ko noneho zahiye nibwo nashyiramo igitunguru ibitunguru bibiri byose shyiremo na iminota ibiri ibitunguru birimo sindi nkunda ngo bishirire shyiremo tungurusumu
Nashyiramo za nyanya zose. Voilà, inyanya ziri kujya zishya. Ubu noneho nshobora gushyiramo na sosi tomate bigashya. Nk'akayiko kamwe ka sosi tomate. Duteke, tugaragure. Tureke isosi tomate ishye nk'iminota itanu. Tubone gushyiramo igihembe bya bishyimbo twatonoye. Ubu noneho twashyiramo igihembe. Dushyiremo igihembe cyacu. Turangiza noneho tugaragura gahoro witonze. Wow. Ushobora gusa nk'ucucuma ibishyimbo kugira ngo ntibicucume cyane. Ntabwo ushobora kubishyira muri blender, ntabwo byemewe. Ushakamo niyo texture, ariko intoryi nkazageza ku bandi ko ntabwo nshaka ko iba ari isosi. Wow. Voilà. Ngiye kugikaranga gutya n'iminota nk'itatu, hagati y'itatu n'itanu, ibirungo byinjiremo neza, gishyuhe, nshyiremo utuzi dukeya ko nkunda gifashe. Nshyiramo makeya. Igihembe cyahiye rero, ngiye gutestinga. So guys, rero tumaze gushyiramo agasenda gakeya. Ubundi dushyira Imana duha amafunguro tubone gutestinga. Igihembe kirimo intoryi, twumve ukuntu kimeze. Igihembe kiraryoshye, ubonye ukuntu wagiteka, biroroshye, wabikora mu rugo. Ngoro yifuza ikintu cyangwa urya indyo imwe, ushobora no guhindura bya bintu wajyaga muteka kera ukabisubiraho ukumva, cyangwa se ukiyibutsa bwa buryohe cyangwa bya bihe wahozemo kera. Kiraryoshye, cyongeyemo ikindi kintu kurusha kitari cyonyine, nuko kurusha kiri cyonyine. Reka rero mbashimire, mwakoze kubana nanjye, mwakoze gukurikira ikiganiro kuva gitangiye kugeza ahigeze ku musozo. Mukomeze mukore like, mukore subscribe. Intego nta yindi ni ukugera kuri miliyoni. Tuzagera ryari? Nimuza muri benshi, bizakunda vuba, nimutinda bizatinda. Ndabakunda cyane, dusubire ubutaha. Ciao ciao, bisous. Bye.